Risohotse aka kanya rireba buri Munyarwanda wese. Rino tangazo ririmo rirabireba cyane cyane abarimu ndetse n'abantu bose bafite aho bahuriye n'uburezi bose, abayobozi b'ibigo. Rino tangazo rero risohotse aka kanya muri REB. Ni itangazo rero, nk'uko ibyo byiciro byose maze kugenda mbivuga, rino tangazo rirabagenewe. Bakunzi bacu rero, mureke tureke kwizimbya mu magambo, ahubwo nyine tuze tubabwire byinshi bikubiye muri rino tangazo. Riratangira riti: "Bwana, Madamu Meya w'akarere bose." Urumva nyine rirareba abameya b'uturere twose tw'igihugu, umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere bose, namwe nyine rino tangazo rirabareba. "Nyakubahwa, impamvu: gutumira abarimu bazahugura kuri site kugira ngo hazasubukurwe amahugurwa ku barimu binyuze muri gahunda yihariye igenewe abarimu batize uburezi. Minisiteri y'Uburezi ibinyujije muri REB ku bufatanye n'Ikigega cy'Isi, World Bank, iri gushyira mu bikorwa gahunda yihariye igenewe abarimu badafite impamyabumenyi mu burezi ariko bafite icyiciro cya kabiri. Intego ni ukongera ubumenyi no gutanga impamyabumenyi yemewe mu burezi ku barimu bigisha mu mashuri y'incuke n'abanza badafite izo mpamyabumenyi. Muri urwo rwego rero, REB iramenyesha kandi itumira abarimu bazahugurwa n'abayobozi b'ibigo bizahugurirwamo byo mu karere kanyu kugira ngo bafashe mu gusubukura amahugurwa y'aba barimu badafite impamyabumenyi. Ayo mahugurwa azatangira ku wa 9 Kanama 2025 kandi azajya aba mu mpera z'icyumweru no mu minsi y'akazi guhera ku wa 27 Kanama 2025. Kubona amakuru arambuye mwahamagara Bwana Kiviviri William ushinzwe gufasha no gucunga abarimu aha, ndetse na Bwana Murasira Gerard, umuyobozi ushinzwe amahugurwa y'abarimu." Bakunzi bacu rero, murumva rero, niba nawe uri umwarimu cyangwa niba ari aho uhuriye n'abarimu, rino tangazo rirakureba. Rino tangazo nta wundi rireba, ni wowe nyine turimo turagenda tubibwira. Murabona rero kuri izo écran zanyu, murabona ko rino tangazo twagiye rwose turibashyiraho neza, tugenda turibereka neza, namwe muragenda musoma byinshi kuko hariho n'amanimero wahamagara. Rero murumva ko ariyo mpamvu natwe tuba tuje tukavuga ati: "Reka tuze tubagezeho zino breaking news." Niyo mpamvu rero natwe twari bashyiriyeho kugira ngo byinshi tutagiye tubabwira, namwe mugende mubyisomera neza cyane. Niba uri umwarimu rwose, rino tangazo rirakureba. Murabizi rero, no mu minsi yashize hagiye humvikana inkuru z'abarimu bavuga ko umwarimu utazi Icyongereza agiye kujya yirukanwa mu kazi. Urumva ni ibintu rero nabyo byagiye bihangayikisha abarimu cyane, bavuga ati: "Rwose na ubu koko bagiye gutwambura umugati." Kandi murabizi nyine, murabizi ko harimo abarimu bigisha rwose batazi Icyongereza pe, Icyongereza cyabo kiri hasi. Rero murumva ko n'abarimu batazi Icyongereza bagiye guhura n'ingaruka cyangwa bagiye kubura umugati. Ariko nyine nibatangire bihugure, basubire mu mashuri bihugure, bamenye Icyongereza kugira ngo nyine ibintu byo kujya kwigisha utazi ururimi rwose, kuko se n'ubundi urumva uba ugiye kwigisha iki niba utazi Icyongereza, kandi n'ubundi abana bose biga mu Cyongereza, urumva wowe ugiye kubigisha iki? Rero niyo mpamvu nyine umwarimu utazi Icyongereza nawe byagiye bivugwa ko nyine agiye kubura umugati cyangwa bagiye gusezererwa ku kazi kabo. Bakunzi bacu rero, twebwe cyari kituzanye ni ukubabwira rino tangazo. Niba rero uri mu byiciro rino tangazo rireba rwose, ku bindi bisobanuro harimo na nimero wahamagara cyangwa ukohereza kuri email rwose kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Kandi natwe twaribashyiriye aho ngaho, muragenda murisoma neza cyane mumenye ibisabwa. Reka dusoreze hano kandi dukomeze tubabwira ati: "Mukomeze mugire ibihe byiza, Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe mu byo muba murimo byose bigiye bitandukanye, bijye mubyungukiramo, kandi Imana ikomeze igende ibibaheramo umugisha." Murakoze.